ko nakubwiye ngo twaremeye guteta. Yego. Hari igihe ushaka koko uwo muntu ubwiza ukeye. Ukavuga ati nubwo nakwemera izi keya ariko n'amafaranga arakenewe. None se reka nkubaze. Nawe uri umusore cyangwa uri umugabo simbizi. Ubu ngubu napfa guhengekereza kuri mama. kubera ikize kuri mama wawe. Kubera iki mama? Mama aba yaravunitse. Nuzi imbaraga se uko aba yarakoresheje kugira ngo iyo nda yinjire. Ibyo kugira ngo inda yinjiye. Hanyuma umugabo wawe ni cyaba gitumye utamwicaza imbere. Umugabo wanjye. Ubwo umugabo wanjye nyine mbabona ko agifite amavi mazima. No hejuru y'imodoka yakwicaraho buri. Yes, tubahaye ikaze kuri Divine Miséricorde iwacu. Tubahaye ikaze cyane kuko muri abakunzi bacu bakadasohoka muri nkoramutima abari mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo, tutibagiwe abari mu mujyi wa Kigali ndetse na diaspora nyarwanda. Nkuko bisanzwe rero uyu munsi tugarutse mu biganiro byacu, ibiganiro mumaze gukunda cyane. Buri munsi murabizi ko tuba dufite umutumirwa, tukaba dushaka ingingo runaka tuganiraho. Ndabizi ko tumaze kwibona mu ma comment yuko mugenda muba interested. Uyu munsi turi kumwe n'umuntu ngira ngo ntagakira umutumirwa, amaze kuba umusangwa. Tuguhaye ikaze. Urakoze. Nishimiye kubana namwe. Nagaruka mbere mu kabiri ejo mwaranumbuye muri surprise. Iyi channel yanyu n'ukuri turabakunda. Iragabura. Turabakunda cyane. Iragabura pe. Yego. Iragabura. Yes, uyu munsi ingingo nifuza ko tuganiraho, ako by the way before yuko dukomeza hari undi muntu turi kumwe. Nawe bamaze kumenyera kuri channel Mr. Hermano. Murakoze cyane. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane ko twakira. Umeze neza? Cyane n'amahoro turashimira. Bari kukumva binyuze mu bikari. Baranyumva neza cyane ariko ijwi ryanjye ryo bararimenyereye ryane rirangira. Ya n'umunywanyi nawe turi kumwe akaba nawe ari buze kudufasha ariko adufashirize mu gikari. Ningingo tugiye kuganiraho. Ingingo y'uyu munsi imeze rero. Urabona? Ningingo y'urukundo kubera ko ikintu cya mbere ni urukundo. Icyo tugiye kuganiraho uyu munsi rero ni ingingo igira iti ari umwanya n'amafaranga mu rukundo. Ni ikihe kintu gifite ijambo kugira ngo ubashe kwigarurira umuntu, umuhungu cyangwa umukobwa? Umwanya n'amafaranga. Kubera iki? Kubera ingingo impamvu hari igihe ubaza umukobwa utese ukunda umuhungu umeze utati nkunda umuhungu unyereka akanyitayeho, umuhungu nk'umwanya. Wabaza undi mukobwa atese ukunda umuhungu umeze utati nkunda umuhungu mpimano ukora ibiki n'ibiki, ukumva ko ibyo bintu byose igutanga impano igara amafaranga. Noneho wabaza the same no ku bahungu, umuhungu ukunda umukobwa umuha umwanya, umukobwa umwitaho, cyangwa se akaba yakunda umuntu umumeneramo amugani za mvugo z'uyu munsi. Yego. Hanyuma ingingo yacu uyu munsi iragira iti ari umwanya n'amafaranga. Niki cyatuma ubasha kwigarurira umukunzi wawe vuba cyangwa se wifuza kugira umukunzi vuba? Ngewe ukuntu mbitekereza ku ruhande rwanjye mbere yuko twinjiza muri iyo ngingo, ubundi kuri wowe urukundo ni iki? Urukundo ni umuntu wo kwitayeho, ukubaha, yego, akwereka ko agukunze, afite n'amafaranga. N'amafaranga abakenewe bumvikana. N'amafaranga abakenewe akemura utubeze tumwe na tumwe, ariko hari ubu yafite ariko atagukunze. Ikintu cya mbere ni urukundo cyangwa ikintu cya mbere ni amafaranga? Ikiza mbere ni ikintu cya mbere ni urukundo. Urukundo hari imvugo yabo bivuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Ubwo mu rukundo icya mbere ni urukundo cyangwa icya mbere ni amafaranga? Byose birakenera. Hanyuma icya mbere ni amafaranga cyangwa icya mbere ni umwanya? Icya mbere ni amafaranga. Ndashaka ko twinjiza muri iyo ngingo. Ariko se nawe Afrika, uyu muntu tugana nayo nawe yitwa Afrika. Sibyo tujya dushyira mu gaciro tugereranye wa mugani. Wewe urajya gutereta n'amafaranga, mbwiza ukuri ko gutambeshya. Wajya gutereta n'amafaranga. Erega mu rukundo hari ibintu byinshi cyane bigenderamo. Hari ibintu byinshi cyane bigenda muri urukundo, izo mpano, gusohokana umukobwa. Ubwo ndavuga nkanjye ku ruhande rw'abahungu, ndavugira abahungu muri rusange. Yego. Urabizi ko kugira ngo wiyemere ku mukobwa umufatishe uko byagenda kose, ugomba kuba hari akantu ufite ku ikofi yawe. Wirinda kumwerurira nyirizina uko ku ikofi yawe bingana, ariko nibura
umwereka byibura ko ku ikofi hari uburyo uhagazemo kugira ngo atagucisha ngo agasore katirarire ntikarongore inkumi bishatse kuvuga ngo rero ikiza mbere ni iki ni amafaranga nk'uko kubera iki divine kubera iki ikiza mbere ari amafaranga ikiza mbere impamvu ari amafaranga rero ntabwo waza kunkunda kandi nkeneye gusohoka ego turakenera kugira ahantu tuganirira ese uranjyana muri pasiparume z'iwanyu tuganire nta kintu ndimo ndanywa nk'izi watuzanye yakeka atetse ka cyayi sava nk'izi watuzanye muri kaji ubona ko byibura ibyiza biri imbere hanyuma se uravuze ngo ikintu cya mbere ni amafaranga ushobora guhura n'umusore ubona umwanya gake kubera impamvu z'akazi cyangwa se aba hanze akajya kohereza ayo mafaranga usohoka buri munsi urwo rukundo rwanyu urwo rukundo rwakura ruti kuko amafaranga icyambere nimba ari amafaranga ushaka gusohoka akayakugenera buri weekend akaguha amafaranga akemura izo bezo uri kuvuga ushaka ariko ntumubone urwo rukundo rwanyu rwaba rwerekeza he rwakura ruti ni urukundo ni nko kuvuga urukundo rw'i Kigali no muri Amerika yego bizasaba ko azamamagara cyane kugera mu uwo mwanya wa mwanya wisuzamo bizasaba ko azamamagara cyane kugera mu uwo mwanya yego ari igihe aguhereza byose wifuza ariko ukabona nakwitayeho akakuburira umwanya mbese ukajya utekereza n'agakoro kiwe ugasanga na kamwe karimo ukasiga telefone nka hariya ku gitanda ukavuga ati wenda ndasanga sheri yamamagaye ugasanga wapi kandi koko ayo mafaranga wayabonye ibintu byose wabibonye nta kintu ubura ariko urabura urukundo rwa sheri wawe urabura umwanya ese kuki mwumva mwebwe mutahamagara kuki mwumva ko mu iteka ryose mugomba guhamagarwa kuki mwe mudafata telefone muhamagara abakunzi banyu birashoboka ko nubwo arimo kugutereta ariko birashoboka yuko nawe yabuze amayinite wenda ko akunda kukugeraho kwa kwiyemera kwe yiyemeye yagujije umushiti w'udufaranga aragusohokana akugurira akantu akagurira impano ariko mu by'ukuri nta kintu kimuriwe kwa kundi ko abasore nyine ngo umusore utiyemeye ntarongora inkumi nk'uko Afurika yari abitubwiye kuki wowe wumva udashobora kuba wamuhamagara muri za mpano zimwe na zimwe aba yaguhaye rimwe na rimwe ugasanga yaguhaye na transport igucyura iwanyu nimba ari nk'ahantu mwahuriye kuko n'urugero nimba moto ikuvana aho wari uri kujyana iwanyu ari 5 agukubita nka 2 cyangwa 3 izo sensa zasigaye kuki utaziguramo amayinite ngo ube wamuhamagara tujire ukumva ko umukunzi wagomba kuguhamagara ngiye ukuntu mbyumva abagore twaremewe guteta sinzi impamvu mutabizi yego twumva ko ikintu cya mbere gisaba ko kitumotiva ari umugabo ukibanza cyangwa umusore ngewe umusore niba atatekereje kumpamagara kuva mu gitondo kugera usanga wenda 10:00 ataramamagara yego nanjye umutima n'uburi hamwe ariko ngomba kwirarira nkavuga kuki abandi babatetesha bakabahamagara ngiye namamagare biterwa n'iki hanyuma se umukanya uravuze uti ampaye amafaranga ariko ntago mubona bivuze ngo cya kintu cy'umwanya kize cyongera kigarukamo mpita nibuka ko hari abasore hano muri Kigali cyangwa se n'ahandi hatari muri Kigali bazi gutereta agafata umwanya bakavuga turiya mukobwa divine ngomba kumutereta buri kanya akaguhamagara sheri wageze mu rugo waryamye wariye wabyutse wakarabye winanuye wakoze iki umutipe akaguha umwanya wose icyo kintu ni kimwe mu bintu abakobwa bashobora bakunda wa muntu bereka ko abitayeho wa muntu buri kanya ushobora kuba yumva ashaka kumenya uko ameze ugasanga umukobwa akiranamukuriye before yuko umuhungu anamuha amafaranga ibyo byo biterwa n'iki ibyo biterwa nyine ko nakubwiye ngo twaremeye guteta hari igihe ushaka koko uwo muntu ubwiza uteye ukavuga ati nubwo nakwemera izi keya ariko n'amafaranga arakenewe none se reka nkubaze nawe uri umusore cyangwa uri umugabo simbizi ubu ngubu utereta nk'umukobwa muri ubwo buryo ejo n'ejo bundi nakubwira ngo nshaka gutega moto yego ayo mafaranga n'uyafite avuga ati ngiye nazanywe no gutereta gusa ambwiye ibya moto ambwiye ibyo muguriza 10,000 ntabyo mfite wabigenza gute ubundi se ubundi mu rukundo umukunzi aguza undi gute
bibaho tinguriza amafaranga bahise abakunzi Afazari ntibafashanya yavuga ati byose. mpahu umukunzi aragufasha abakunzi bafashanya byose nyine juste kuvuga ngo sheri ngo wangurire of course ashaka kuguriza ukazamwishyura abicisha muri ubwo buryo Gusa- kugira ngo utamucisha mu ijisho gusa mukiri aho Afurika Mm. na divine mukiri aho ngaho gato buriya mu uburyo dukundamo cyangwa se uburyo urukundo ruzamo akenshi njya nkunda kurushyira mu buryo bubiri butandukanye buriya hari abatipe batajya bavunwa n'urukundo cyangwa se abatipe batajya bavunwa no gusaba urukundo yego hari n'abatipe kugira ngo babone urukundo rw'umukobwa bibagora cyane bikabavuna yego niyo ngo bakoresha imbaraga zose bakoresha ya time bagakoresha n'amafaranga abo ngabo bavunwa no kuba no bateye kugira ngo babone urukundo ku Yego. mukobwa yego noneho akibaza ngo ba bantu batavunwa n'urukundo ku bakobwa ni bantu ki bameze gute bariya Hari abatipe- bariya bazi gutereta reka da nta nubwo banatereta Mm. akenshi na kenshi usanga batazi no gutereta hari n'amagambo yo gutereta baba basanzwe banafite muri bo Mm. akomeye ahubwo ikintu kibitera nuko usanga hari abatipe bavukanye igikundiro muri bo bafite amaraso yo gukundwa Mm. ku buryo hari umukobwa ubona n'umutipe akumva yibana arahagurutse muri akumva nyine bimwanze Arashamadutse. mu nda akifuza ko ari we wakagombye gutera n'intambwe yo kujya kumusabira urukundo kubera ko hari abatipe nyine bafite igikundiro muri bo Yego. bavukanye igikundiro hari n'abandi rero kugira ngo babone igikundiro ari ukubanza kugitereta bakagishakisha bakagiharanira donc bakavunika kugira ngo baze kubona umuntu ubasha kuba yabakunda yego hari abatipe biberaho gutyo mu buzima batazi gusaba urukundo cyangwa gutereta cyane ahubwo bagahora bakundwa n'abakobwa gusa ukabona aho bari hose bariruka inyuma Mm. n'abakobwa barinashakira rimwe na rimwe n'izo mpano ahubwo abatipe bakabaye babaha abo bakaba bagira gute bazitangira bazihereza b'abatipe umwanya bakagombye kuba baherezwa ahubwo bo bakajya kuwuhereza wa mutipe kugira ngo babereke ko byibura hari ukuntu bamwitayeho hari ukuntu bamwishimira kugira ngo barebe ko yazatera intambwe yo kuza abasanga hari abantu babihoze gutafika yego hanyuma ibyo birumvikana kubera ko hari abantu ntabwo turemetse kimwe hari abantu mbere na mbere wenda uko bateye n'uko bameze muri bo atari ugutera kwa physical appearance uko bateye muri bo bibavugira kubera ko wenda Imana yabaha icyo gikundiro ahatambutse atiriwe anavuga ijambo bakaba bavuga bati wawe uriya muntu n'abakobwa bameze batyo akaba umukobwa nta n'uburanga bwa danger afite cyangwa se bukurura abantu cyane afite ariko akaba ari wa mukobwa ukunzwe yego hanyuma ibyo bibakurura akenshi hari igihe umukobwa akururwa n'ingano y'umutipe cyangwa se intaye y'umutipe cyangwa se agakururwa n'ijwi rye kuko hari abatipe bazi kuvuga amajwi yorohejemo ukuntu hari n'abazi kuvuga kabisa hari n'abazi kuvuga amagambo ebana kabisa akaba afite amagambo yandi acengera muri filozofi ngo iyo bagiye gushushanya umugore bashushanya iyo bagiye gushushanya igitsina gore muri filozofi bashushanya ugutwi bashaka gusobanura umugore bagashushanya ijisho bashaka gusobanura umugabo kubera iki kubera ko iyo bashushanyije ugutwi bashaka gusobanura umugore bavuga ko ngo ibyo amatwi y'abagore yumva nibyo bituma bafatwa cyangwa se nibyo bibaca intege hanyuma ibyo amaso y'abagabo areba nibyo bigira uruhare mu kuba bagwa yego ni ukuvuga ngo umugabo intege nkeya ziwe ziri mu maso mu byo areba hanyuma intege nke z'umugore ziri mu byo yumva yes hanyuma ubwo warumbwiye ko umwanya n'urukundo nimba ntibeshye ubwo byanze bikunze byose birakenerwa mu rukundo ariko se ni ikihe kibanze mu rukundo gikwiye kuba gishingirwaho cyane ni umwanya cyangwa ni amafaranga ni umwanya yego kuko amafaranga arashakishwa yego arashakishwa murafatanya mugashyira hamwe mugashakisha mwese ariko hari n'umukobwa uza adashaka kumva ko umubwira ngo ni amafaranga ufite gute wowe aba agamije ashaka kubona imodoka yego iyo modoka urayifite cyangwa ntayifite ashaka kwambara neza ashaka gusohokera ahahenze neza asohokera ahantu harenze wowe urazana ibintu by'abaciriritse kandi we ntabwo abishaka ubwo byanze bikunze ntabwo mwahuza ubwo ntabwo aba agukunda yego ubwo nimba numvise neza ugushije ku cyo twatangiriyeho tuvuga tuti ari umwanya n'amafaranga n'iki gikwiye kuba kibanza mu rukundo ubwo bivuze ko umwanya mbere na mbere hanyuma amafaranga nayo akaba yagira icyo afasha
mu rukundo. Mm. Hanyuma nyemerera duhindura ingingo ni akabazo k'amatsiko nshaka kukubaza. Mm. Ufite imodoka Mm. sibyo? Mm. Imodoka yawe ni voiture. Mm. Ntabwo tugiye kwamamaza ubwoko bw'amamodoka ariko ni voiture. Mm. Hanyuma ugiye kuyijyamo, Mm. ni wowe uyitwara ko ari wowe ufite ibyangombwa byo gutwara imodoka. Yego. Mu bagenzi mugiye gutwara, mugiye kujya mu ntara, Mm. mu bantu mugiye kujyana harimo umugabo wawe, Mhm. harimo mama wawe, Mm. harimo papa wawe, Mm. harimo na sobukwe. Mm. Uri kumva abana? Yego. Umugabo wawe, Mm. mama wawe, Yego. papa wawe Mm. na sobukwe. Mm. Ninde uzicaza imbere muri iyo modoka? Kubera iki? My husband, please. Kubera iki? Kubera ko man kugira ese mbere na mbere yo kunsubiza, urabizi neza ko hari abantu bakunda kwicara imbere? Ndabizi. Aha, usanze mama wawe na sobukwe ari ba bantu bakunda kwicara imbere, kandi nyine mwiyo modoka agomba kuba arimo umugabo wawe nawe, ninde uzicaza imbere mwaho ngaho? Kubera iki? Napfa guhengekereza bitewe nuko wenda mama na data buko bakunda kwicara imbere, napfa guhengekereza kuri mama. Kubera iki kize kuri mama wawe? Kubera iki mama aba yaravunitse. Sinabikubwira wowe umusore, ariko umubyeyi uwo ari we wese aba yaravunitse. Umuntu ugutwita amezi 9 si uba ari we wenyine, muri benshi wanyu. Uwo nguwo umugongo we nawe agaciro kurusha data bukwe. Data bukwe se yararushye. None uzi imbaraga se sobukwe aba yarakoresheje kugira ngo iyo nda yinjire. Ibyo kugira ngo inda yinjiye. Hanyuma umugabo wawe ni cyaba gitumye utamwicaza imbere? Umugabo wanjye, ubwo umugabo wanjye nyine mbabona ko agifite amavi mazima. No hejuru y'imodoka yakwicaraho ariko burya. Okay. Hanyuma ikindi kibazo, ubwo twebwe twageze mu tuntu n'utundi. Ikindi kibazo cya kabiri, uhagaze hakurya y'uruzi, hanyuma ugomba kwambutsa ibintu birimo ingwe, ihene n'ishu, kandi ugomba kujyana ikintu kimwe mpaka ubigejeje hakurya. N'icyo uzajyana mbere kugeza ubwo uzabyambutsa gute? Kwanza ibyo bintu, ufite ingwe, ufite ihene, ufite n'ishu, kandi ugomba kwambuka urwo ruzi, kandi ugomba kujyana ikintu kimwe mpaka wambutse. N'icyo uzajyana mbere? Ntabwo ari ukubitwara byose. Ntabwo ari ukubitwara byose. Uzatwara kimwe kigezeyo, ugaruka utwara ikindi kigezeyo, ugaruka utwara ikindi kigezeyo. Uzabigenza ute? Rero ukuntu nabigenza, nabanza ngatwara ihene, nkagaruka nkakurikiza ishu. Oya, nakurikiza ingwe. Nukurikiza ingwe? Nkurikije ishu nasanga ihene yayimaze. Yego. Nukurikiza ingwe uzasanga ingwe yari ihene. Nasanga ingwe yari ko bincanze. Tekereza neza. Nkukize muri direba. Biroroshye cyane. Umwanya have byihorere n'ibyo. Reka ndwane nabyo. Yego. Noneho nafata abanza nkambutsa ishu. Namara kwambutsa ishu, nkambutsa ingwe yahiriye ihene. Urumva ko wabisize byombi hariya, ingwe n'ihene. Ndaje ingwe yamaze kurya ihene. Wowe uko ameze, wowe ufite umwanya wawe wose. Herman, ntugire ikintu umufasha. Atari ukubijyana byose rero mungoye mu mutwe. Uratwara kimwe, tekereza neza. Muri kuvuna umutwe wawe. Uratwara kimwe, tekereza neza. None se ko n'ibyo natwara byose nasanga bimwe byabiriye. Uratekereza icyo ubanje ihene? Mbanje ihene. Ugasiga ingwe n'ishu. Nasiga ingwe n'ishu. Kandi ingwe ntabwo irisha. Kandi ingwe ntabwo irisha. Ntabwo irisha. Ngahita nkurikizaho iki? Tekereza nyine wowe. Ngwaye base ubu ngubu. Ubanje kumva ko ibwa mbere hari icyashoboka kugenda ibindi bigasigara kandi ntagire igipfu. Tekereza neza. Nabanza ihene. Ngagaruka ngatwara ishu.
nkagaruka ngatwara ingwe. Oya. Urumva ubanje ihene ukagaruka ugatwara ishu ugarutse gutwara ya ngwe ya hene yasigaye iri kurya yacu usigaye arimo kuryisha. umva neza gahunda ukuntu imeze. Urabanza utwara ihene nubigezayo hakurya ugaruke utwara ingwe nugezayo yangwe uterura ya hene uyigarure ya hene nuyigarura uyisigaho utware ryashu ugaruke utware ihene. uri kumva ukuntu bimeze? Tekereza neza wowe. Kandi mwavuze ko ari ukujyana ikintu ukagisigayo. Yego ariko ni kimwe twavuze kimwe. Oya ho muranyibye. Ntabwo tukibye ni ikintu kimwe. Yego. Dore bivuze ko bivuze neza aravuze ati twara ihene uyigeze hakurya nimwe utwaye nugerayo ugaruke icyo gihe usize ingwe n'ingwe nufata ingwe uyambutse nugeze hakurya uhita ufata ya hene uyigarure hakuno aho uyikuye urumva none nugera hakurya ya hene uyisigaho uhita uterura ryashu ryawe urishyire yangwe ugaruke utware na ya hene none byo birarangiye urarangije kwambuka. Yes. Murakoze cyane rero abaduteze amaso cyangwa se amatwi turabashimiye cyane ariko turi kugenda tugana ku musozo. Hanyuma niki wabwira abakunzi ba Divine Miséricorde wacu? Icyo nababwira bitewe n'ibiganiro twagiye tugira, ikiganiro twagize twakoze ku kiganiro kivuga ngo umusore abaye agufite umwanya adafite amafaranga cyangwa se akaba afite amafaranga nta mwanya agufitiye. Umukobwa aho ari hose cyangwa ndabwira abakobwa cyane cyangwa abasore. Umusore icyo nagusaba ni ukwihera umukobwa umwanya. Umukobwa nawe reba umuhungu ugukunda umenye ati yarankunda by'ukuri, uretse ko utamenya umuhungu ugukunda by'ukuri ariko ari igihe twirukanka inyuma y'ibyadusize. Amafaranga nibishakwa urirukanka ku mafaranga usanga umuntu utagukunda ejo n'ejo bundi baguhererane. Nibyo rero nabibwirira, nibyo nabagiraho inama abakobwa bari kunyumva, abasore bari kunyumva nabo mukundane mufite intego nzima. Yes, turagushimiye rero ku mwanya wawe waduhaye, dushimiye cyane kandi na Herman wadufashije kugenda atuma dore bwije yakomeje kugenda dufasha mu byo bita lighting. So turabashimiye rero, turabashimiye ariko nanone tubibutsa gukora subscribe kugira ngo mujye mubona buri munsi ibiganiro tubagezaho, mukande kukazogera mujye mubona ama notification ya buri munsi, ikindi mukande share ndetse kandi muze mutere comments mutubwire ibyo mwifuza ko tuzatuganira buri munsi. Njye nitwa Afrika, ndabashimiye mwebwe muri abakunzi bacu hano kuri Divine Miséricorde wacu. Murakoze.